reka ibyo kurya byawe bikubera umuti. Ntutarya ibiryo ngo umuti bizarangira imiti guhindukira ibiryo. Uyu ni umurage twasibye na Hippocrates, umuganga w'umugiriki wabayeho mu myaka ya kera. Bivugwa ko yavutse agana muri 1600 mbere y'ivuka rya Yezu, akaza kwitaba Imana muri 1377 mbere y'ivuka rya Yezu. Uyu rero afatwa nk'aho ari watangije iby'ubuvuzi, perdona medicine, no kuvuga iyo atabaho twakabaye tuvuga ibindi mu bijyanye n'ubuvuzi. Yadusigiye umurage yuko rero ibyo kurya byacu bigomba kutubera umuti. Nutarya ibiryo ngo umuti bizarangira imiti guhindukira ibiryo. Mutagatifu Francois de La Salle yaravuze ngo iyo umubiri ubyibushye cyane urushya nyirawo kuwikorera, wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo. Niyo mpamvu ibiro byawe bigomba guhora iteka bijyanye n'uburebure bwawe. Twigeze kubibona uburyo ushobora kumenya niba ibiro byawe bijyanye n'uburebure bwawe. Fata ibiro byawe muri kilograma ukagabanya uburebure bwawe ubwikube kabiri. Gisubizo ubonye, iyo ubonye kiri hagati ya 18 na 25, ibiro byawe biba bijyanye n'uburebure bwawe. Ariko formule yoroshye twabonye ariko ituzuje ibipimo. Santimetero zirenga kuri metero, ubundi nibyo biro wakabaye ufite. Twabonye ko bihura. Hari ukuntu twabipimye tubona birahura. Santimetero zirenga kuri metero ufite, nibyo biro wakabaye ufite. Niwo mubare w'ibiro wakabaye ufite. Numva niba ufite metero imwe na 70, wakabaye ufite ibiro 70. Niba ufite metero imwe na 80, ibiro bijyanye n'uburebure bwawe ni ibiro ubwo 80. Ntabwo ari ibintu bipimye, ariko twaragenekereje dusanga ariyo formule yoroshye cyane umuntu yareberaho. Niba ufite metero imwe na santimetero 90, wakabaye ufite ibiro 90, hafi aho rwose. Metero imwe na santimetero 75, wakabaye ufite ibiro 75. Metero imwe na 50, wakabaye ufite ibiro 50. Metero imwe na 60, wakabaye ufite ibiro 60. Metero imwe na 40, wakabaye ufite ibiro 40. Gutyo, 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 gutyo. Ya nuko twagiye tubireba, tubona neza hari ahantu bihurira. Ni ukuvuga ufashe ya formule ibiro by'umuntu muri kilograma, ugabanyije uburebure bwe ubwikube kabiri, ukabona umubare uri hagati ya 18 na 25. Nibyo bipimo byo gupima body mass index. Iyo umubiri ubyibushye cyane rero urushya nyirawo kuwikorera, wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo. Socrates yabivuze neza ngo abantu bamwe babereyeho kurya, ariko njye njya kugira ngo mbeho. Nababwiye ko abantu barya kubwa impamvu ebyiri: turya kugira ngo tubeho, turya kugira ngo nyine tubone imbaraga umubiri ukeneye, no kugira ngo ubuzima bwacu buhore buringaniye. Niyo mpamvu igifu nyine kirangije akazi kacyo, ibitunga umubiri bikaboneka, ibidafite icyo bimaze mu mubiri bikajya mu mwanya wo gusohoka. Ni ibintu bitabyikora ko ubwonko bubona ayo makuru bakarekura imisemburo uri kumenyesha yuko ugomba kurya. Nibwo wumva ushonje rero. Hedonic eating rero byo ni ukurya tugamije kwinezeza, ubundi babyita hedonisme. Aha ngaho urya kugira ngo uringanize ibyumviro byawe. Akenshi ntabwo ubushonje, ahubwo uburya kugira ngo winezeze. Iyo rero ubereyeho kurya ushimisha akanwa, ukazahaza umubiri, warya kugira ngo ubeho ukirengagiza uburyo bwo mu kanwa, ugasigasira amagara. Ibiryohera akanwa nibyo birangira byigaritse amagara yacu, ahubwo rimwe na rimwe ibisharirira akanwa bikaramira amagara. Uburyo bwo mu kanwa rero nubwo akanya gato ntibukagushuke ngo ukwibagize ko utabereyeho kurya, ahubwo urya kugira ngo ubeho. Ntabwo tubereyeho kurya, turya kugira ngo tubeho. Iyo uvuze rero injanga, indagara, ubundi indagara bikomoka ku ijambo ry'Igiswahili daga, harimo n'abazita kapenta, omena, nubwo kuvuga amafi mato cyane akunze kuribwa yumishijwe, ubundi bayita silver fish zizwi cyane no mu kiyaga cya Victoria. Ni nayo mpamvu bazita Victoria Saladine cyangwa se mukene. The silver cyprinid, Lastrinebora argentea, ubundi niryo zina ry'injanga. Injanga
injanga ubundi ziba zireshya na santimetero 9 urujanga rwakoze rutirondereza rwose ni santimetero 9 ya nifunguro rero usanga mu ngo nyinshi rikabifunguro rifasha abana bazahajwe n'imirire mibi rikaba ryiza kurijyanisha n'ubugari hari abaririsha umuceri akawunga n'andi mafunguro atandukanye ushobora no kuzikoramo ifu ukajya uminjira mu byo kurya bihiye cyane cyane nko ku mwana mutoya mbese injanga ziribwa mu buryo butandukanye harimo n'abazihekenya ya injanga rero wakwibaza uti zifite izihe ntungamubiri ni soko y'intungamubiri zinyuranye tunasangamo ibitera imbaraga ibinure bituzuye ari nabyo byiza sodium potassium protein vitamin A vitamin B6 vitamin B12 vitamin C na vitamin D hanabonekamo kandi calcium ubutare na magnesium kimwe no kwabonekamo ibinure bya omega 3 izi ntungamubiri zikaba zituma injanga ndetse n'indagara ziba nziza cyane proteine bizwi ko ari nk'amatafari yubaka umubiri wacu niyo mpamvu ziba nziza ku mwana utangiye kurya kubera ko zimufasha mu mikurire ye haba mu gihagararo no mu bitekerezo nanone zibamo calcium kuba habonekamo calcium bituma ziba nziza cyane mu gukomeza amagufa amenyo ndetse no kurwanya cyangwa se kurinda indwara zifata amagufa nka za rubagimpande igitangaje nuko calcium iboneka mu ndagara cyangwa se mu njanga iruta kure iboneka mu mafi manini cyo kintu ubundi gitangaje cyane ku njanga ni gute injanga zigira calcium iruta iy'amafi manini hanyuma fosfore uyu munyu ngugu nawo tusanga mu ndagara cyangwa se mu njanga nawo ufite akamaro ku buzima ifatanya na calcium rero mu gutuma amagufa yacu akomera kandi agakura neza habamo n'ubutare uyu munyu ngugu ni ingenzi cyane mu kongera amaraso kurinda indwara zizanwa no kugabanyuka cyangwa se kubura kw'amaraso mu mubiri kurinda umutwe kandi bikanafasha n'ibisebe gukira vuba hanabonekamo vitamini A nubwo tudasangamo nyinshi nkiboneka mu mbuto n'imboga ariko mu njanga mu ndagara habonekamo vitamini A iyi vitamini ikamenyenzira mu mikorere y'amaso kongerera ingufu ubudahangarwa bw'umubiri gusukura umubiri n'ibindi bitandukanye hanabonekamo vitamini B1 iyi ngiyi izwi nka thiamine ni vitamini tubona mu rugose ikabingenzi mu mikorere inyuranye y'umubiri harimo kuringaniza ibiro gufasha mu mikorere y'umubiri imbere ayifasha mu gutera ingufu iyi vitamini kandi ikaba ifasha cyane mu rwungano rw'imyakura habonekamo rero n'ibinure indagara zibamo ibinure rwose bituzuye bikaba ari ibinure byiza cyane umubiri ukenera kubera ko biri ku kigero cyo hasi cyane bituma rero indagara ziba nziza ku bantu bari kuri gahunda yo kugabanya ibiro habamo n'ibinure bya omega 3 ibi binure ni ingenzi cyane mu mikorere myiza y'umutima ndetse n'ubwonko hari ubushakashatsi bwerekana ko gufungura ibibonekamo ibinure byibuze rimwe mu cyumweru bigabanya ibyago by'indwara z'umutima ku gipimo cya 36%. Hakabamo rero n'imikorere y'uturemangingo fatizo bigirwamo uruhare cyane n'ibiba mu njanga mu ndagara uretse ko n'ibiba mu mafi manini bishobora kuba byabigiramo uruhare zibamo proteine zifasha cyane mu gusana no kurema uturemangingo dushya mu mubiri ndetse bigafasha mu mikorere rusange yatwo hanyuma uruhu rero narwo rufashwa cyane n'ibikomoka mu nyanja by'umwihariko utudufi dutoya kwa kuba harimo omega 3 na selenium bifasha mu gutuma uruhu ruhorana itoto bikarurinda ibiheri bikarinda kuzana iminkanyari mburagihe ndetse harimo na vitamini A izwiho kuba ingenzi cyane ku ruhu ahirurinda kwangizwa n'imirasire y'izuba bikakurinda kanseri y'uruhu nanone kuba habonekamo fosfore na proteine bituma injanga indagara n'amafi bibifunguro ryiza cyane ku bana bari munsi y'imyaka 10 aho by'umwihariko nk'utudufi duto tubafasha cyane kugira ubwonko bukora ku bipimo biri hejuru ndetse zinafasha abana baziriye kugira imitsi yo mu bwonko ikora neza ndetse na ADN yabo ikaba nta makemwa bikabafasha kugira ubwenge gusa nk'uko nkunda kubabwira ibikomoka mu nyanja bishobora kongera ibinyabutabire byangiriza umubiri wacu niyo mpamvu atari byiza kurya injanga inshuro nyinshi kuko amazi y'inyanja agenda yangizwa n'imyanda ituruka mu nganda n'ibindi byinshi umuntu atarondora ukurya ibikomoka rero mu mazi cyane
bishobora gutera ingorane zirimo no kurwara cancer kubera ibinyabutabire nigeze no kubasobanurira arimo mercure na dioxine byagaragajwe n'abashakashatsi yuko bishobora kujya mu mubiri w'umuntu nyuma yo kurya ibiva mu nyanja niyo mpamvu abana n'abagore batwite kimwe nabonsa atari byiza kwimenyereza kurya ibituruka mu nyanja yewe n'undi uwo ari we wese ubikunda akwiye kwitwararika isi yaranduye bikabije ku buryo uburozi butwinjiramo bwatangatanze ahantu hose by'umwihariko mu byo turya niyo mpamvu mu kurya injanga mu kurya indagara mu kurya amafi ntabwo ari byiza kurenza kabiri mu cyumweru niba unazikunda kabiri mu cyumweru kaba gahagije kabiri mu cyumweru kaba gahagije ahantu ibihe bigeze ntabwo ari byiza ko umuntu yakwimenyereza kurya ibikomoka ku bworozi ubwo ari bwo bwose ngo byimenyereze mu buryo buhoraho yaba inyama zituruka ku matungo inyama zituruka mu bivanyanja mu biguruka isi yagiye yandura mu buryo umwe cyangwa ubundi ku buryo ibinyabutabire ayo matungo yinjiza mu mibiri yazo atugarukira mu byo kurya binyuze mu magi binyuze mu mata binyuze mu nyama ibyo rero bigenda bitugarukira gahoro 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 ku buryo utitonze muri ibi bihe bishaka kuba intandaro y'indwara zikomeye zibasira abantu harimo mutima cancer diabete yabira binyabutabire n'ibibi cyane n'ibibi urabona ibintu byinshi tujugunya hari uburyo byihuza n'amazi uko byagenda koze hari uburyo byihuza n'amazi ayo mazi rero akatugarukira arimo ibyo binyabutabire ibyo binyabutabire rero bitungwa gatoki nko kuba nyirabayazana w'ibyago byinshi byibasiye amagara y'abantu muri iyi myaka tugezemo ntabwo ariko byahoze kera ntabwo ariko byahoze rwose ubu ngubu birakabije cyane niyo mpamvu rero ari ukwitwararika niwumva rero ikiribwa nk'iki ngiki ni ukugerageza nyine umuntu akagira ibyo aziririza akagira ibyo yigomwa akabone n'ubwo yaba abikunda kugira ngo akomeze asigasire amagara ye